myaka yo hambere mu Rwanda habaye umwami witwaga Ndahiro Cyamatare yayoboye u Rwanda mu kinyejana cya 17. Ingoma ye yaje guterwa na Sibura umwami w'Ubunyarwanda. Umwe mu bantu be yaje kumubwira ko batewe. Mwami twatewe, Sibura n'ingabo ze baje kuturwanya kandi nyiricyubahiro afite ingabo nyinshi cyane. Sibura amaze kumenya ko yatewe, yigira inama yo guhungisha umuhungu we Ruganzu Ndoli kuko ari we wagombaga kuzamusimbura. Aramuhamagara amubwira uburyo batewe kandi ko agiye kumuhungisha. Umuhungu we abanza kubyanga, ageze aharemye ahamagara zimwe mu ngabo ze azibwira guhungisha umuhungu we Ruganzu Ndoli. Bamutwaye kwa nyirasenge I Karagwe muri Tanzania. Kubw'amahirwe make Ndahiro Cyamatare yaguye kuri urwo rugamba. Nyuma y'imyaka 10 umuhungu we Ruganzu Ndoli yarakiye mu buhungiro. Ariko yari amaze gukura yigiye inama yo kuza kubohora ubwami bwabo. Ahamagara ingabo ze azibwira uburyo bagiye kubohora ubwami bwabo, aziha n'amabwiriza y'urugamba. Tugomba kubohora ubwami bwacu, murashyigikiye? Yego nyiricyubahiro. Umugoroba umwe batangira urugendo rwabo, bari bakomeye bafite imbaraga kandi bari bifitiye n'icyizere. Iminsi mike bageze I Rubona, ingabo ze zose zari zushye kandi nta n'amazi bari bafite yo kunywa. Barahagaze batangira kumubaza amazi yo kunywa. Ruganzu yigiye hepfo inyuma y'igihuru hari urutare runini cyane, afata icumu rye kubwo itsinda yari irimo arikubita ku rutare inshuro 12, akora utwobo 12 ako kanya duhita twuzura amazi. Abwira ingabo ze zivoma amazi ziranywa, hanyuma bakomeza urugendo rwabo. Utwo twobo twasigaye aho batwita utubindi twa Rubona, turi mu ntara y'Iburasirazuba mu karere ka Gatsibo.